Muri uyu mwaka haragererwa ku nsanganyamatsiko igira iti haguruka kuko nkugize umuhamya w'ibyo wabonye ikabgayi mu gutangiza iri huriro habaye umuhango wo guhererekanya umusaraba hagati y'urubyiruko rwa Diyoseze Gatolika ya Gikongoro n'iya Kabgayi turagusenga Yesu turagushima urubyiruko ruravuga ko muri gahunda ruhungukira byinshi haba mu kwemera no mu iterambere ry'ubuzima busanzwe zizajya nyinshi zagiye zimbira ibyiza bavanamo urugero hari igihe uzafite nk'imikuruje ufite imico mibi uri umusinzi noneho wakumva inyigisho baba bari gutangaza ugafashwa ukahava wahindutse kuko ari benshi bagiye bazi bafite imico mibi ariko kugeza aka kanya bakaba barabaye abana bazima batuganirije uburyo dushobora kugenda tukifashisha ikoranabuhanga mu bitwungura aho kurikoresha mu bituyobya kuko ikoranabuhanga muri iki gihe riri kudutwara umwanya kuko ari cyo gihe tugezemo kunguka inshuti n'abantu abavandimwe batandukanye mu madiyosezi atandukanye kugiramo inshuti hari byinshi tubigiraho hari imico myiza tubigiraho iyo twahuye twese dutandukanye ku diyosezi iki forumu nifuza kwikuramo ni ukwitagatifuza nkanjye nk'urubyiruko kandi nava muri iyi forumu nkabera abandi icyitegererezo hagendewe kuri insanganyamatsiko irimo uguhaguruka urubyiruko rurasabwa gutanga umusanzu mu kwamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristo kabone n'ubwo rwahuriramo n'ingorane Kardinali Antoine Kambanda avuga ko mu bihe nk'ibi urubyiruko rugarije n'ibishuko bifitanye isano n'iterambere mu ikoranabuhanga abari muri iki cyiciro bagomba gukorera ku ntego ari nacyo cyabarinda kurangara no guta umwanya mu bitunguka bo kwishyira hamwe ubwabyo iyo rwateranye nk'uko bashyize hamwe n'imbaraga zikomeye ni byiza rero bashobora kurangiza abandi iyo umuntu adafite intego mu buzima bituma arangara akaba yabanyamugiyo bijya akaba yatwarwa n'ibishuko cyangwa se n'abandi bamuyobya ariko iyo bafatanye urunana bakungurana ibitekerezo impano zabo bakazishyira hamwe bakabyara n'intego bafite hamwe nk'uko ubu ngubu iyo tuba duhuye nk'uku nguku haba hari intego rusange kandi na buri umwe agenda ayigiriye yatashye ndetse akayisangiza n'abandi minisitiri w'urubyiruko Rosemary Mbabazi ashima Kiliziya Gatolika nk'ubufatanyabikorwa muri gahunda zo guteza imbere urubyiruko gusa nawe asaba abitabiriye iri huriro kuba icyitegererezo mu bo bahagarariye ariko bakanongeraho indangagaciro yo gukunda igihugu kuko abenshi ni abanyeshuri bige neza kuko uburyo cyo bagomba kuba bakora abarangije amashuri barimo gushakira cyangwa bafite icyo gukora nacyo bagikoresha umutima wose ariko ikintu cyangombwa ni ukuba ari urubyiruko rukunda igihugu cyabo urubyiruko rukunda umurimo nk'uko twabivuze urubyiruko ariko rugira ikinyabupfura no kwanga umugayo rero ni byinshi dusaba urubyiruko nk'uko na Kiliziya Gatolika ibibasaba umukristo mwiza n'umuturage mwiza iri huriro ryitabiriwe n'ababarirwa mu gihumbi baturutse muri Diyoseze Gatolika 9 hirya no hino mu gihugu ubundi butumwa bwatangiwe mu gikorwa cyo kurifungura nuko ntawe uri muri iki cyiciro ukwiye kwiheba kuko inzego zose by'umwihariko Kiliziya na Leta babitayeho barasabwa cyane kwirinda kuba indorerezi muri gahunda za Leta no kutareberera ikibi cyane ko ingaruka zacyo zigera ku muryango mugari Alex Namahoro imuhanga